Ngo ni Federikora. Rero nabo batsindaga ku ndariko ngo bambwiye ko bakamye. Nk'ubu genda. Ntagira ngo bazikuzaniye. Bo, ariko ikimurokoye ni uko agiraga urutoke rwiza mu kwenga. Ruraryoshye. Kirenga gasha uramuvuna muheto. Ntabwo uzi ko Komera se wa sebukwe seruse. Yaragiyaga none ibi bindi byiza bya rutumba indiba. N'imivure nziza shaza indoha. Bimwe bingana bityo. Aho rero uzi ko yabaga yahishije twese tukarara ihinga. Bankuruga. Umunsi cyumweru kigashira ejo tukiyongeza ujayo unywa. Ntuza sinsi bamuhambye azize inzoga. Uriya mwene wabo bandera. Reba. Karori se? Oya, ntabwo ari Karori. Ntakwica. Ntuza. Reba. Uriya ninde Berekimasi. Yego atari uriya mubyara wa nyina wa se uko mushiki wabo wa se wabo. Wa wundi. Uriya usa na nyirasenge. Apu. Bamwibutse. Yaguye mu rwini. None turakibaza ico gihe turi kugishingura. Tubaza se ese umwana yawe ikoko tusobanuye yaguye mu mpogo ati. Ati rero yemwe tugende sha unyereke. Nyereka. Amasaha yo gucuruza garage. Yewe nkuru narayumvishe ndatangara cyane. Sisha ni muntu nzanye. Nahanganje kukwereka. Ibyo bito. Wa? Murora se ko mfite urutoki. Urutoki si ruri he? Dore ibi byose biba hano. Imbiki urebe hano. Ibi ni byo bitoki. Waroye ariko. Ngo? Cha. Reba ntari. None simwa. Koko uru ni rwo rutoki unzanyamo. Ntiwambwiye ngo harimo gisubi na rutanyobwa n'ingege. Reba hariya mu nguni ya ruguru. Nese irako ari kiri madamu iranimbogoye. Kandi umva rero, umva nkubwire kavunderi, ni mpamo Imana tuzapfa ibintu by'ubusa. Agama wowe unzanyemo izi nizo nsina. None se Tunga. Munesi. Dore uretse nkwereke. Ndebera nkiki. Ubu koko ngandebe uwamba iki ni igitoki iki kireki wagitara kigaje dore ngo igira hino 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 rurahari baroye ese iki ni igitoki bwoko ki agama komagari ku nkingiri dore ko ntukinarura rega dore koko ariko mana kavunderi kandi mpamo Imana urandemereza kavunderi tuzapfa ibintu by'ubusa. Ariko sereka nkubwire wimbesha ubu ndakuba ibintu nanabiketse ntabwo wangeramo ideni ry'ibihumbi 30 ufite igitoki mu rutoki. Reka nkwereke ubu ndabizi iki gitoki nakigurishije abantu aba batatu ariko nababwiye nti uzagera aha mbere niwe uzagitwara. None ko nzanye none ntubizi ko ngurimo ayo mafaranga se none uko 30,000 urumva nabikura hehe? Nabikura uzafashe iki gitoki ukagifatirana undi ataraza. Tonde ibyaho ndaje nkwe yego mwana ngo ngwiki kandi tururu nawe nose amavide mugoze mugumutse ugahanagura neza zibakarindagira wantumbagana wose ejo ntanaguhaye 200. Bwira ntuzaga kwejya guhe n'umutsima yarangije kuziteka. Mushushe na yasupu baje barahoromeresha tawa. Ngambwira ibyawe burare ibintu byawe ni mpamo Imana kavune ntabwo ndi kumvikana nawe. Weho baraje urangira ngo reka nkwereke umva reka unyereke kavune ni mpamo Imana umva nkwereke rero tuzapfa ibintu. Jewe ngereka nkwereke narakubwiye ngo uzaza mbere ugitware none utangiye no reka nkubwire mu bintu twumvikanye haza mu bintu byo kuzakuma ingwate y'ibitoki. Harese reka nkwereke rero umva gabanya umva rero oya rwose ubaye ugeze hambere gitware nurebe urukingana gitware rwose ntabwo se urabona 30 nzakura kavunda amafaranga ayo nabona rwose kandi mpamo burananje ni rwo rushoro ariko ntabwo nje naheba amafaranga ganje. Reka nkwereke ikintu kigiye kuhaba bikubera nisomo. Ugiye kumpa umugore wawe mutikure ihwane pe bitekerezaho cyangwa se ntabwo nje bura naheba amafaranga ganje ngenda nkurege nkwanike ku karubanda aka gasozi kose bagenda bamenye ko ari wowe. Reka nkwereke rero n'ubundi aya amafaranga 30,000 umva nyine nsubize ibisubizo bibi ndamutikura sindamutikura. Kandi utanshiramo ibintu byo kuvuga ngo ndagenda ngo nje kwinginga. Ugenda umutayarisha abe quelque part nsange ameze guca. Rero reka nkwereke. Urambwira. Andebe kwamwigize indiga sikungu. Ariko rero ntabwo wamujyana. Ndakubwiye ndamujyana ariko mfite uwanje. Ntabwo mujyana. Muri ture wenda bibe rimwe ariko bihwana. Ariko reka nkwereke. Ni rimwe ryonyine. Ntaco. Rimwe gusa. Kanze mpamagare wa muhungu. Uko nkubwiye niko kuri. Ariko se uriya rero ndatekereje nsanga iki? Narengeye guhamagara uriya muhungu akabwira. Utangiye kwijigiza mpamagare mu mudugudu. Oya reka nkwereke. Reba aha hantu ukuntu hangana. Ubu butakane bugari. Rero reka nkwereke. None defo yawe nawe urampuruta urambwira ngo ngufitemo ibitoki ntari kubona. Reka nkwereke. Biri hehe? Dore reba hano. Yes. Reba kuri kiriya. Nazi kiriya gura mu gatagata kiriya ni igitoki. Mfite n'amapapayi dore ngariya. Erega kiriya ni icyawe se. Reka. Erega hose ni iwanjye. Nacyo ndiko. Urahitamo. Ese iriya ni kirabiranya nangize ngo kiriya ni kizima. Oya reka da dore. Hano hari n'imyembe. Erega n'izi nguri zose wazijyana. Inki? Inguri nkaja kuzicuruza he? Ni nk'amateke. Byinyo bibi. Ziraryoshye ugira ngo hasi zo nirira. Urandebera. Urutoki ntindurangije. Dore hari aho utaragera, dore hariya. Ngo uri kuhareba hariya. Hariya rwose ubona ko harimo ibitoki byigize ingunge byarakutse. Ukomeje kwigira ingunge mwa. Akamateke gakuye. Ejo warifasha hano zaramufashe. Nuntama yima uraweho. Uretse utajya ngo hari na nzobya wazongera no kubona. Banzokure. Nkurase nkuri kibura taraha. Narima. Reba. Itanu. Igisa neza. Itanu. Igisa. Erega ariho dore reba hano. Uziko ngize ngo garaharisha. Ntabwo. Dore. Ura rero. Dore siki. Sinjye kwishyuye rwose. Abonye ikiguzi. Dore nandi hari. Ingosha. Ziko gari gahari mwa. Reba neza. Aturebe. Weho ngereka ibyo bitoki rukumbwi. Ibyo bitoki dore biri he? Hera kuri iki. Kuki? Wakibonye. Iki se? Icyo. Ni defo yawe. Ubu iki nacyo warakigurishije. Oya! Nahira kavunde. Nakigurishije ubaka. Ariko buriya yego umuntu uje abambere ni burya. Yampaye nkareba. Do. Harimo imyembe. Kankwereke. Yego. Arega uko biranagenda kose. Haka harimo na voka. Nta kindi gisubizo. Reka kunyereka ibintu bidafite agaciro. Nje nakubwiye ikintu kirakurokora. Mbwira. Si intebe ko wayitaye hano. Aya nayo wayijyana. Nayo iyi yegure ne. Dore. Bo. Ni icyuma yikorera. Nayo turayijyana ku kabari. Iyi ngiye gure 40,000. Ubwo ngukuriyeho senkisa. Ku 30,000. Ubwo urakuramo nayo kuyikorera. Urakuramo nayo kuyikorera. Utonde. Yego gashuhe. Nyokariyo yacanye muziko. Mucana bavuvu. Duhure ku kabare ngo utu tuntu twanduje kutunyokereza sha. Wibeshe mpagutanga ndaguha nyoko. Gikorere. Hajye wanumwe ngo iki gitoki. Iki bura iki gitoki. Uru wa mbere ukijyanye ikibazo igitoki c'inseri ibiri nta kimaze. Urafata ikindi hari imbere. Yega kavunde kugira utazongera no gukora iri kosa. Je ntabwo wampumbe abashaka kose kubunga. Yego mudugudu. Iki se reka mubwire. Nje ntabwo ningingaga, sibyo? None se umva ahubwo urubanza ni mu kanya mu masaha 8. Ubu ugeze ku kibuga. Umva muzehe, reka nkwereke. Muzehe biki? Reka nkwereke. Wowe utinyuka untege intebe. Iyi siguza ngahe? Reka nkwereke. Ko nkorohereje mwana we. Kandi ibintu byibanga. Reka nkwereke rero. Unyereke iki? Reka tworoshye ibintu, sibyo? Buriya rero rwose kuvuga ngo umugore buriya rero nje ndakubwiye ngo mubwire yitegure nk'ubu ngubu nongeye ku kirabo. None ibyo ku kirabo mere nk'ubiretse. Uzi nimero ze? Nyine umva nyine nta bintu nshaka byo kundusha, nsange yiteguye ari tayari. Mpanyure mere nk'uru kugenderanya mpite nkomeza ku kirabo. Heza ndebe ko nzibuka. Zibuka si wayoberwa nimero z'umugore wawe ukaba umukundaga rukundo nyabaki. Uhamagaye ku yesi mukadi. Ku ya mbere. Ni hamayinite gayi. Isi we. Ntigize inkengesi. Umva ye. Nkukuza guhohomera inzoga z'abantu nta bwishu. Bwira nyoko shakarabi kandi hose mubwire hose. Yoge hose. Nta gahuyu nshaka kuko nabonye nawe ameze nk'intuzi. Hose rwose atagate abe abasa neza cyane. Buretse. Dore ubwo si ntibumbishije. Aha. None ubwo si mu rugo hari yibyana kandi iwawe. Amesa nabyo. Ikibazo rero no si ubwo ndinjira mu nzu. Biriya byana bya bimeze nk'amasiha biri mu rugo. Ntibyaba biri kundunguruka. Turabohereza ku muhanda baje. Genda ihute ubuhure. Sinsanga urangije no kumutayarisha umugore wawe. Ndaje. Nkundaga umusego. Mure utuntu aranse gusa. Cyane rwose. Kandi imbasi n'ikindi. Umubwire. Umuntu uje rero nta gatege pe. Nta rutege mfite. Nawe agerageze ntandushe. Yego rwose kananye ngende mubwire. Cyane naziramyateza rero ukuntu yazitugunyura nsa suko iki kintu ngisimbuza 30,000. Nesi ngarate. Hoje ndaje. Suko ko shabu ntabwo aba ari ububwara. 30,000 mbisimbuza ingutiya. Nzaranguza ikise. Nkwereke. Ntacu nagagumana. Izi myano zose ngiye kureba ukuntu nazikindaguza. Manze ndandure naga amateke gose. Bihwane. Nizi nsina arasanga nazararitse. Uretse. Ariko siko candega. Ugasanga kindihishije arico. Sha. Kanemere mpombe. Ariko ubu ndize. Ni impamvu nta muntu nzongera gukopa. Kuko nta rekaza rwaba ari umwanda rwaba ari umugayo. Ese mfe kukiri turasi.